ndashimiye nyakubahwa perezida w'inteko iburanisha ba nyakubahwa abacamanza. Ubushinjacyaha muri uru rubanza buhagarariwe na Nshimiyimana Michel ndetse na Uwase Alice. Uru rubanza ubushinjacyaha abantu bagera kuri 7 bose bakaba bakurikiranyweho icyaha kimwe cy'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi. Ni icyaha giteganywa n'ingingo 21 n'ingingo y'107 z'itegeko nimero 068/2018 iteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Icyaha cyakorewe muri uyu murenge wa Kimisagara, ari nayo mpamvu nyakubahwa perezida wa nyakubahwa abacamanza tunabashimira ko mwemeye yuko inteko iburanisha urubanza iruburanishiriza aho iki cyaha cyakorewe, kugira ngo koko n'ikibahama bigire icyo bitanga nk'isomo ku bashobora gutekereza gukora icyaha gifite uburemere bungana n'ubw'icyabaregwa bakekwaho cyangwa bakurikiranyweho. Mu ncamake rero mutwemereye uko twifuza gushinja uru rubanza, nuko tubanza gusobanura imikorere y'iki cyaha. Ese ni icyaha cyakozwe ryari, cyakozwe gute, cyakorewe hehe? Hanyuma tukaza kugera ku cyiciro cya kabiri cyo kugaragaza noneho ibimenyetso byakusanijwe n'ubushinjacyaha, ndetse tugaragaza ibyo bimenyetso kuri buri muntu n'uruhare rwe. Hanyuma mutwemereye tukaza gusoza iri jambo muduhaye dushyikiriza urukiko icyifuzo cy'ubushinjacyaha nyuma yo kugaragaza ibyo bice bibiri bibanza. Reka rero nsabe mugenzi wanjye umushinjacyaha Uwase Alice agire icyo avuga ku mikorere y'iki cyaha ndetse n'ibimenyetso twagezeho, ari nabyo dushyikiriza urukiko twe dusaba ko rubiha ishingiro kugira ngo ruhamye icyaha abaregwa bakiryozwe. Murakoze nyakubahwa perezidante w'iburanisha n'inteko y'abacamanza. Ubushinjacyaha bukurikiranyeho Namiro Zaina bita Uwase, Umulisa Gisele bita Fifi, Kamanzi Kiza bita Cardinal, Muhoza Koni, Muhoza Rosine, Mutoni Hadiji n'Uwimana Zainabo ku cyaha cy'ubwinjiracyaha bw'ubwicanyi bakoze ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 2 2020. Icyaha bagikorera umurenge wa Kimisagara, akagari ka Katabaro, umudugudu w'Umurinzi, nk'uko bose bari babyumvikanye. Bahuriye iwabo na Zaina, bari babyumvikanyeho, baratumiye mbere Sandrine kugira ngo azaze muri urwo rugo basoze umugambi bari baramaze igihe kinini bategura, nk'uko byagiye bigaragara ko bagiye bahamagarana
nuko bose bahahuriye mbere y'uko Sandrine ahagera. Nyakubahwa Presidente w'iburanisha, abaregwa bose bari imbere y'urukiko bageze muri urwo rugo barinezeza, bararya, barasangira, baranywa, bategereje yuko Sandrine ahagera. Sandrine yaje kuhagera mu masaa 10, bamwicaza hanze ku kabaraza, batangira kwitegura mu nzu, bigeraho bamubwira ngo ni karibu ku meza. Ubwo nibwo yavuye ku kabaraza yinjira muri salon, aho yasanze uwitwa Giselle na Rosine na Koni bamutegereje. Bamwakiriza karibu mu nzu, ariko Sandrine abashuhuje abona nta n'umwe wifuza kumusuhuza, ushaka kumwikiriza. Abona aho ageze atari shyashya, afata telefone ye agiye kubwira bagenzi be yuko ageze ahantu hatari umutekano, baba barayimwatse. Aribwo uwitwa Giselle yahise atangira ikiganiro ngo harya Sandrine, mama wa Zaina yishwe n'iki? Bose hamwe uko bari bicaye muri salon basubiriza icyarimwe ngo dore nguyu Sandrine ugenda asebya abantu bose yuko mama wanyu yishwe na sida, yuko yari asanzwe ari umupfumu. Sandrine yagize agahinda kenshi kuko yaherukananaga nabo mu kiriyo cya nyina, ari no muri ubwo buryo mu kuza kubasura iwabo yaje yitwaje inzoga kuko bari inshuti, mu rwego rwo kubaha pole kuko bari bamaze igihe gitoya bapfushije nyina. Sandrine yashatse kwisobanura kuri ibyo batangiye kumuteraho amagambo. Uwitwa Giselle Mulisa ahita akura imakasi mu mufuka yari afite atangira kumwogosha, ariko Sandrine atangira gutaka, ashaka no guhunga agana ku marembo. Uwitwa Kamanzi Cyiza abaraje aramukuruye amwicaza hasi ati byawe birarangira uyu munsi, nta n'umuntu uza ahantu uherereye, ushatse watuza tugashira mu bikorwa umugambi twateguye. Sandrine yabonye atari shyashya aratuza, baramwogosha. Uwitwa Giselle na Zaina bose bakoresha imakasi, barangije babona ntibanyuzwe neza, babwira Cyiza bamuha amafaranga ngo najye kubagurira Gillette. Cyiza yarasohotse mu nzu, asohoka igipangu ajya hanze agura amajilete 2 arayazana, mu gihe ako kanya yagombaga no gutabaza kuko yabonaga Sandrine ari mu kaga, ariko ntiyabikoze, ahubwo yazanye izo Gillette. Noneho Sandrine abonye izo Gillette arataka cyane, ararira ati ntabwo muri bukoze ku mutwe wanjye Gillette ntazi aho zituruka. Aribwo uwitwa Namiro Zaina yahise avuga ati nimufate umushenzi turangize gahunda. Bahise bamujyamisha hasi, Cyiza afata amaguru, Koni afata amaboko. Kubera uko gutabaza, uwitwa Rosine nawe yagiye ashaka agatambaro apfuka ku munwa kugira ngo hatagira n'utambuka akumva ibiri kubera mu rugo rwabo. Bafashe iyo Gillette barogosha, barinezeza, bakuraho n'ingohe. Mu gihe ibyo byakorwaga, uwitwa Rosine afatanyije na Zaina barakameraga, barafotoraga nkaho ibyo bakoraga byari bishimishije. Si ibyo gusa kuko barangije kumwogosha, bafata imyenda ye barayicagagura. Ipantaro yari yambayeyo n'ubu ngubu ntibaragaragaza aho yarengeye, bamuciraho imyenda yose. Batangira, uwitwa Zaina abwira Cyiza ngo najye kuzana za nkoni noneho batangira umurimo. Bamuvanyemo iyo myenda yose bamusigazamo ikariso yonyine,
buri muntu wese akubita aho abonye hose, kugeza ubwo Sandrine yataye ubwenge. Babonye nta kintu ari kuvuga, bazana ibase, bazana amazi, bayamusukaho. Sandrine yongera arazanzamuka, batangira kumucunaguza bamubwira bati, tutangiye kwipfuca hakiri kare, tutarabanza kugutoteza ko twabyiteguye. Sandrine mu kuzanzamuka no gutangira kureba, yakangutse abona abantu bose uko ari 7 bamuri hejuru, buri umwe wese afite inkoni ye. Barongera baramuryamisha, barakubita aho babonye hose, kugeza ubwo abavandimwe ba Sandrine, kugeza ubwo uwitwa subiye inyuma gato, witwa Rosine yafashe ya telefone bari bambuye Sandrine, kuko Sandrine yari yayitiyemo password cyangwa code kugira ngo abwire bagenzi be yuko yageze ahantu mu kaga. Uwitwa Rosine yakoresheje iyo telefone ya Sandrine nkaho ari Sandrine uri kuyikoresha, avuga yuko agiye kurangizanya n'uwitwa Zaina na Gisele uyu mwaka. Iyo message rero abavandimwe ba Sandrine n'inshuti ze baje kuyibona, bahamagara Sandrine bamubaza ibyo apostinze, kuko babona yuko bitari ishashya, bishobora kuba ari abatekamutwe wenda bibye telefone ye, batangiye gukoresha imbuga ye mu buryo butemewe. Batangiye gushakisha aho aherereye, baramuhamagara, Sandrine ntiyayifata, barongera baramuhamagara ubwa kabiri. Noneho uwitwa Rosine ategeka Sandrine kwitaba telefone ye mu mutuzo, kugira ngo hatagira umuntu ukeka yuko ari ahantu hatari umutekano. Sandrine yafashe telefone, bimunanira kwitaba, araturika ararira, message biratambutse, babona yuko ari ahantu hatizewe. Niko gushakisha umushoferi wari wagiye kumwerekana, kumugezaho yari yamujyanye. Bagerayo, barakomanga banga gukingura, kubera ko ibyo byose babikoze bose bari muri salon. Hanze bari bashizeho radio ifite umuziki mwinshi cyane, ku buryo nta muntu wari kupfa kumenya ibyari kubera mu rugo. Barahageze, barakomanga banga kubafungurira, bakajya barungurukira mu gipangu, mu twenge tw'igipangu, bakabona Sandrine aryamye hasi, buri wese amukubita. Nibwo witwa Kiza yaje gukingura, baramubwira bati, ese ko muri kwica umuntu, mwarekeye aho ngaho, igihe mwakubitiye ntimurahaga. Kiza yari afite ikirahuri mu ntoki kirimo inzoga, arababwira ati, nimugende, bariya ni abagore bari gukemura ikibazo cyabo. Mu by'ukuri Sandrine yari ari gupfa, ariko abaregwa bose ntago babibonaga, ariyo mpamvu banze ko baninjira. Barongera barabasunika, basohoka hanze y'igipangu, barongera barafunga, bakomeza gukubita ahariho hose, umubiri wose. Nibwo abavandimwe ba Sandrine n'inshuti ze bari baje gutabara, batangiye guhagarika abayisi n'abagenzi ku muhanda, ati, nimudutabare, hano muri uru rugo barimo barica umuntu kandi banze gufungura igipangu. Kubw'amahirwe rero hatambutse imodoka y'umutekano, nayo iraza, irakomanga, banga kubakingurira. Ariko kubera ko gukomanga byari bitangiye kurenza, abantu batangiye kuba benshi, abaregwa batangiye gukubura no kuvana mu nzira ibyakoreshejwe byose mu gukora icyo cyaha, ubwo rwego rwo gusibanganya ibimenyetso, kugeza ubwo bagiye gukingura igipangu rwose. Muri salo hasa neza, utakeka yuko hari n'ikintu cyahabereye. Uko Sandrine yakubitwaga bamuciriyeho imyenda, Sandrine ni nako bamunyweshaga ibintu atazi ibyo ari byo, ku buryo aze gutabarwa abajyanama b'ubuzima baramurukije. Ibyo byose byari byo kugira ngo bamurangize, kuko uwitwa Kiza yaramubwiraga ati,
tuza dukora ibyo twateguye, nibwira turajya kukujugunya nta n'uzamenya aho twakujugunya. Ibyo inzego z'umutekano zabashije kugera aho ngaho. Uwitwa Rosine mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso ko Sandrine yari yambaye ubusa, yagiye afata ikanzu y'abayisilamu aba ariyo amwambika, mu by'ukuri atariyo yaje yambaye. Ibyo byose byari mu rwego rwo gusibanganya ibimenyetso. Nyakubahwa Perezidante w'iburanisha, umugambi wabo ntiwabashije kugera ku ndunduro nk'uko babyifuzaga, kubera ko Sandrine yabashije gutabarwa hakiri kare. Nubwo ubu ngubu ubuzima bwe bukiri mu kaga, aracyababara cyane. Ibyo byose agashinyaguro bamukoreye, ibyo byose bamukoreraga Zaina na Rosine babaga bafotora bafirima, kugeza n'ubwo bategetse uwitwa Cyiza kumuvanamo n'ikariso, bakazajya binezeza bamufotora bamutandaraza. Ayo mafoto yose akaba ari kuri telefone n'ubu ngubu Zaina atigeze yifuza kugaragaza. Ibi tuvuga, ibi bikorwa abaregwa bavuga bihuye n'ibiteganywa n'itegeko mu ngingo ya 20 na 21 n'107 y'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Tugiye ku bimenyetso abaregwa bose bahuriyeho, nubwo bahakana icyaha ariko bose ntago basobanura neza uburyo bagiye gukubita Sandrine, aho buri wese avuga ibye. Ko niwe akavuga ko Sandrine yakubiswe nawe ubwe afatanyije na Cyiza na Giselle. Wabaza Cyiza nawe akavuga ati Sandrine yakubiswe na Zaina na Koni na Giselle na Rosine. Wabaza Zaina we akakubwira ko Sandrine yakubiswe nawe na Rosine na Giselle gusa. Aba bose bari iwabo mu rugo, ariko nibagaragaza neza cyari cyabateranyije hamwe. Kandi kwitwa kwa Sandrine nyamara bose bari aho ngaho, ariko ntago bahuriza ku mvugo imwe. Sanga ari uburyo bahisha icyaha no kugaragaza uburyo buri muntu wese yagiye gukora n'uruhare rwe. Abaregwa bose kandi bagiye bivuguruza mu mvugo zabo mu rwego rwo guhishira byabakoze, nyamara bose bari bahari kuva igikorwa gitangira kugeza inzego z'umutekano zibashije gukiza Sandrine, kugeza ubwo bari banze no kubakingura. Nyamara bose nubwo bagenda bivuguruza, bose bari bahari mu rugo, ariko ntago bagaragaza uruhare rwabo cyangwa uruhare rwa buri wese mu buryo busobanutse. Abaregwa kandi bose bahuriye kwa Zaina, batumiwe kurya, nyamara bose bagahuriza ku kintu kimwe cy'uko nta munsi mukuru wari uhari. Ukibaza ukuntu bose bagiye mu rugo ngo kurya kwinezeza, nyamara bose bakakubwira yuko nta munsi mukuru, ugasanga ari uwo mugambi bari bahuriyeho, kuko bose nta n'umwe watabaye Sandrine, nta n'undi umwe wifuje kuzimya ya radiyo, nta n'umwe muri bo wifuje kumutabariza. Ibi byose bigaragaza umugambi bari bahuriyeho bose. Hari umutangabuhamya Clementine akaba n'umuvandimwe wa Sandrine, avuga uburyo yatabajwe n'umuntu witwa Daniela bitewe n'ibyo yari abonye kuri Snapchat ya Sandrine, y'ibyo yapostinzeho, bituma bakeka yuko ashobora kuba ari mu kaga cyangwa hari undi muntu wamutwaye telefone akaba ari gukoresha urubuga rwe. Kugeza ubwo bamuhamagaye bakumva arira, noneho bose
baza kureba aho aherereye, bamutabara bataragera ku mugambi wabo wo kumwica. Asobanura kandi ko yageze mu rugo bakanga kumufungurira igipangu, ariko yarunguruka mu gipangu akabona Sandrine aryamye hasi akubitwa, kugeza ubwo imodoka y'irondo baje gukomanga aratabarwa. Asobanura kandi ko mu gihe yarungurukaga mu gipangu yabonye uwitwa Giselle, Hadija na Zainabo aribo bakubitaga Sandrine cyane. Hakaba n'undi mutangabuhamya nawe witwa Fra Marie Ange wari wiriranwe na Sandrine. Sandrine amubwira yuko agiye gusura inshuti ye witwa Zaina, wari umaze igihe gitoya apfushije ababyeyi bityo nyina akaba ataramusura, ariko ko agiye kumureba mu rwego rwo kumuha pole. Asobanura ko nyuma yaho nawe yaje gutabazwa na Daniela, bose batangira gushakisha aho Sandrine ari kugira ngo bamenye aho Sandrine ari. Babashije gutwara Sandrine akamugeza kwa Zaina. Asobanura kandi ko yageze kwa Sandrine haza umugabo wari wambaye agapira nk'aka gisirikare. Ako gapira kakaba kari kambawe na Kiza no mu iburanisha ry'ubushize. Kiza niko yari yambaye. Asobanura uko yaje kubakingurira arabirukankana ati nimwigireyo, ati aba ni abagore bari gukemura ikibazo cyabo. Akanga kwerekana yuko mu by'ukuri Sandrine yari ari kwicwa, ariko we akabyita ibintu byoroshye. Hakaba n'amafoto agaragaza uburyo Sandrine yagiye akubitwa, tutigeze twifuza gushyira muri systeme bitewe n'umutekano we, kugira ngo tuyashikirize inteko y'iburanisha nabo bayirebere babone uko Sandrine yakubiswe. Sandrine ibyo bamukoreye biteye agahinda kandi baramushinyaguriye cyane. Hari inyandiko y'ibyafatiriwe kwereka urukiko izi ni imakasi bagendaga bakoresha bogosha Sandrine bishimisha n'imyenda ye bayicishije. Abana za Jeanette bagiye bakoresha bamwogosha neza kugira ngo bamurangizeho umusatsi bamusige, mbese bagere ku musozo wo kumwica bamaze kumukorera itotezwa rikomeye. Iyi ni imisatsi ya Sandrine bagiye uyu ni umwenda umwe wa Sandrine, murebe ukuntu bawukoze. Nangwa n'uyu twarawubonye, ariko umwenda wo hasi wo n'ubu ngubu ntabwo tuzi ahantu uherereye. N'ibindi dore uko bagiye babica. Ana akenda k'imbere, ana akagenzi kako. Mu gihe bumvaga abashinzwe umutekano baje gutabara, Sandrine ntabwo ari umwisilamu, ariko iyi ni ikanzu
Rosine yamwambitse mu by'ukuri atariyo yaje yambaye. Biri bigaragaza n'ubundi yuko bari bamwishe nuko umunsi we wari utaragera arangire. Hari raporo y'inzego z'ibanze yakozwe ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa kabiri, igihe Sandrine yari ari gukubitwa, yatabawe, igaragaza uko mu rugo hari hameze, urugomo rwahakorewe, uko Sandrine yakubiswe, agacirwaho imyenda, akogoshwa, ndetse n'uko bifashishije umujyanama w'ubuzima arusa Sandrine ibintu bari bamumwisheje. Iyo raporo igasoza igaragaza yuko batabajwe n'uwitwa Clementine n'uwitwa Ange, aribo babashije gutuma uwo mugambi wabo utagerwaho nk'uko bari babiteguye. Muri systeme kandi harimo PV de constat igaragaza aho yakubitiwe uko hari hameze, nubwo bagerageje gushira ibimenyetso, ariko babashije kuvana ino misatsi munsi y'intebe aho bari babashije kuyihisha, n'iyi myenda niho bagiye bayigaragaza, ariko imyenda, ipantaro yari yaje yambaye ntabwo yo yigeze igaragara, ndetse n'ibindi bikoresho Sandrine yari yambaye irimo nk'isaha. Mu nyandiko mvugo y'ivuguruzanya PV de confrontation, abaregwa bose bemera ko bagiye bakubita Sandrine, bakavuga ko batigeze bagira ubushake bwo kumutabaza, bagasoza bari kuvuga ngo ariko imbabazi zikaba ari za nyirarureshwa, kuko nibavuga mu by'ukuri uko bagiye bakora iki cyaha, ndetse n'uburyo batifuje gutabaza cyangwa kumutabariza nimba bo byari byabananiye. Tugiye rero ku bimenyetso kuri buri wese uregwa muri uru rubanza, duhereye kuri Zaina na Miru Zaina, nubwo nawe atemera icyaha mu buryo budashidikanywaho, ariko asobanura ko Rosine na Giselle aribo bafatanyije kogosha Sandrine, koko ni na Cyiza bamufashe amaboko, undi amufata amaguru kugira ngo atanyeganyega igihe bari bari kumwogosha umusatsi, ingohe, kandi ko na nyuma yaho aribo bagiye kuzana inkoni zakubitishijwe Sandrine. Zaina abazwa mu bushinjacyaha nabwo yasobanuye ko mu gihe Sandrine yaje mu rugo iwabo, yari kumwe na Giselle na Rosine, batangira kumuhata ibibazo byerekeranye n'uko ngo agenda bavuga nabi, ngo basebya, ababeshyera. Ibyo byose byakozwe afatanyije na Rosine na Giselle na Cyiza na Koni. Kuba kandi nabwo abazwa mu bugenzacyaha yaremeye ko ari we watumiye Sandrine, kandi ko yamukubise afatanyije na Giselle, yaguze imakasi yo kogosha Sandrine, ndetse ko Giselle we yahise atumaho Gillette, abandi bose akanga kubavugaho, nyamara bose bari bahari bafatanyije. Kuba Zaina yemera ko yatumye Cyiza kuzana inkoni eshatu hanze, muri izo nkoni harimo iyo ari bukoreshe, hari iyo Giselle ari bukoreshe, hari n'iyo Rosine ari bukoreshe, kuko ari bo bari bakiri kumwe na Sandrine muri salo bonyine.
Gisele na Zaina bivuguruza ubutumire Zaina yari yatanze, aho Gisele avuga ko yageze kwa Zaina bitewe n'ubutumire Zaina yari yamuhaye, ariko wabaza Zaina akakubwira ati Gisele yaje mu rugo nk'uko bisanzwe, nk'uko asanzwe ahagenda. Ibi bihuzwa n'ibyo Koni avuga ko yari yicaye hanze arya, ariko tugasanga ntabwo ari ukubeshya. Nta muntu ushobora kwicara hanze ari kurya, ari kwishimisha, azi neza yuko umugenzi we ari kwica urubozo akubitwa yogoshwa, ahubwo tugasanga umugambi wari umwe, ahubwo yari yicaye hanze kugira ngo acunge umutekano kandi hatagira n'umuntu n'umwe uza gutabara Sandrine. Kuba mu ibazwa ry'uwitwa Hadija akaba ari umuvandimwe wa Zaina, yemeza ko ibi byose byabaye ari umugambi wa Gisele na Zaina, nubwo Zaina na Gisele batabibyemera. Ukibaza nawe uburyo ashobora kumenya umugambi nk'uyu ntawukumire, ugasanga nawe yari ari kumwe nabo. Kuba uwitwa Zainabo ashinja ko ababazwa imyenda Sandrine yari yambaye n'inkoni zakoreshejwe mu gukubita Sandrine zabazwa Zaina, Koni, Kiza, Hadija, Gisele na Rosine, ko ari bo basobanura bakanerekana aho ibyo byakoreshejwe icyaha babihishe. Kuba Sandrine ashinja Zaina ko yamukoreye iyicarubozo, amukorera ibintu bibi byose bishoboka, ko yategetse bagenzi be bakamukuramo imyenda, bakamukuramo n'ikariso, akagenda yinezeza afotora, afata amavideo, akajya amuhindukiza, amutandaraza, afotora, yishimisha. Ubwo kugeza ubwo yarangije abwira Kiza ngo yongere amwambike ikariso. Kiza akaba ari we wenyine urebwa muri urubanza ari umugabo. Ayo mafoto n'amavideo ntabwo yigeze Zaina yagaragaza, kuko iyi telefone atigeze yifuza kuyerekana. Muri ibi Zaina yasoje asaba imbabazi, ariko by'ukuri imbabazi umuntu asaba aba yazisabye yagaragaje n'uruhare rwe n'icyo yabikoreye, ariko we asaba imbabazi gusa kugira ngo yumve ko agize icyo avuga, ariko mu by'ukuri zitamuturutse ku mutima. Ibimenyetso kuri Gisele, ku mwanzuro twanditse Umuhoza Gisele, ariko amazina ni Umulisa Gisele. Ibimenyetso kuri we nuko nubwo nawe abazwa mu bushinjacyaha yahakanye icyaha, ariko akavuga ko yagiye kwa Zaina ari kumwe na Rosine, bakabakira neza cyane kugeza ubwo Sandrine yaje agatangira kumuhata ibibazo by'uko agenda basebya hirya no hino, aribwo ngo Sandrine yamwisabiye ngo kumwogosha. Ibi tugasanga atari ukuri, kuko Sandrine azi neza ahantu bakoresha imisatsi, azi aho bashobora kogosha kandi bakabwogosha uko abyifuza. Sandrine kandi akavuga ko amushinja yuko ibyo byose byakorwaga Gisele ari wo wamwogoshe afatanyije na Zaina, kandi ko uwitwa Rosine ari we wafataga ayo mashusho icyo gihe bamwogoshaga. Kuba Zaina nabwo ashinja bagenzi be harimo Gisele na Rosine ko aribo bari bicaye muri salo bahata ibibazo Sandrine, ko yagiye ngo abavuga abasebya, kandi ko bahise batangira kumukubita no kumwogosha.
uyu ni Zaina ashinja Giselle. Kuba kandi Zaina yakomeje gushinja Giselle ko ari we waciye imyenda ye yari yambaye akoresheje ya makasi, kandi ko atazi ko imyenda ya Zaina ya Sandrine aho yagiye. Kuba Giselle na Zaina bivuguruza ku butumire nabyo bigaragaza yuko hari ukuri bahisha urukiko, kuko Giselle avuga ko yagiye kwa Zaina, ari Zaina wamutumiye. Wabaza Zaina akakubwira yuko Giselle yaje iwabo nk'uko bisanzwe, ukabona ko hari icyo bahisha kandi baziranyeho hagati yabo. Uwitwa Hadija umuvandimwe wa Zaina nawe agashinja Giselle ko ibi byose byari mu mugambi wa Giselle na Zaina, nubwo bwo batabyemera. Kuba Zaina bo akaba ari muramukazi wabo, nawe ashinja Giselle ko yamusanze ari kogosha Sandrine, ndetse ko yaranafite Gilette mu ntoki. Ibi bigashimangira ko ari Giselle wogoshaga Sandrine. Kuba kandi Zaina bo avuga ko ababazwa imyenda Sandrine yaje yambaye ari uwitwa Koni, Zaina, Kiza na Hadija. Ndetse no mu nyandiko mvugo y'ivuguruzanya, Sandrine ashinja Giselle ko ari we wabanje kumwogosha, ko yari afite imakasi mu mufuka yakoresheje amwogosha umusatsi hamwe n'ingohe, ko barangije bamuryamishije hasi batangira kumukubitagura hose, ariko abandi bose akanga kugaragaza uruhare rwabo. Ibimenyetso Umuhoza Rosine we ahakana icyaha, akavuga ko yagiye mu rugo rw'iwabo wa Zaina bimugwiririye ngo kuko yari aherekeje Giselle, ariko abazwa akavuga ko atigeze ashaka kumutabariza cyangwa kumutabara ngo kuko yabonaga ari ibibazo byabo bimureba, akanga kugaragaza mu by'ukuri nk'umuntu nk'uko abivuga, akanga kugaragaza uburyo Sandrine yakubitwaga n'abamukubitaga. Ibyo bikakwereka ko nawe yari afatanyije umugambi nabo. Avuga ko uwamwogoshe Giselle ko yakubiswe na Koni, na Kiza na Zaina na Hadija na Zaina bo bakaba bari kureberera gusa bamutuka ngo wadusebereje umuryango, wadusebereje mama wacu, kandi ko Sandrine yageze aho abasaba kujya kuruka hanze Ibi nabyo bigaragaza yuko Umuhoza Rosine nubwo ahakana icyaha akavuga ko atarabizi, ariko ari uko yari ahari Sandrine akubitwa akamutabaza, ariko Rosine akanga kumutabara. Bigaragara yuko nawe yarafatanyije nabo umugambi wose. Kuba kandi Rosine akomeza gusobanura ko ari we wambitse Sandrine ikanzu y'umukara, iyi ngiyi twabereye Rosine ubwe yemera ko ari we wambitse Sandrine ikanzu y'umukara y'abayisilamu mu rwego rwo guhishira ibimenyetso, kuko babonaga yuko Sandrine abashinzwe umutekano bari buhagere
yambaye ubusa, afata iyo kanzu arayimwambika vuba vuba, kandi Rosine akaba ari nawe wafashe agatambaro agashyira ku munwa kugira ngo atabasha kuvuga, kuko yari yabanje gutangira gutabaza, abazamura ya radiyo twababwiye, ndetse bahita bapfuka umunwa kugira ngo atavuga. Kuba Rosine ahakana ko yagiye kwa Zaina atazi icyabaye, ariko Gisele asobanura neza ko Zaina yabatumiye bari kumwe. Ihangane gatoya, Maître murifuza kuvuga iki? Murakoze Madame Présidente. Umulisa Gisele afite ikibazo cy'isiraheli niba yaba yicuye. Ko ubuzima bw'umuntu ntabwo rero ngo buba bworoshye. Wareba agatebe bigize hano hafi. Murakoze Madame Présidente. Abandi mwihangane, mwakomeza. Kuba Zaina ashinja bagenzi be harimo na Gisele ko aribo bicaye muri salo bahata ibibazo Sandrine kugeza ubwo batangiye kumwogosha no kumukubita. Kuba Rosine mu gusoza kwe n'abasaba imbabazi, ariko mu by'ukuri zitari imbabazi z'ukuri, ko hanze harimo gusakuza radiyo, ariko ugasanga ko kuzimya radiyo bitafata n'isegonda imwe cyangwa gutabaza, ariko byose akanga kubikora. Kuba Zaina bo nawe avuga ko ababazwa imyenda Sandrine yari yambaye, Gisele nawe yayibazwa kuko yari ahari. Rosine nubwo Rosine akomeza guhakana icyaha, akavuga ko we atanywaga inzoga, ariko Sandrine amushinja ko yari ari gusangira n'abandi inzoga, kandi n'ibyamukorewe byose yarebaga, ndetse ko n'inzoga yanywaga yari azisangiye n'uwitwa Kiza, ko bo bari bicaye kuri salamanje. Rosine akomeza guhakana icyaha ko nta ruhare na rumwe yigeze agira mu ikubitwa rya Sandrine, ko ari mu bamutsikamiye kugira ngo yogoshwe neza, kandi ko barangiza umwogosha ari mu bafashe telefone atangira kumufata amashusho na videwo nk'aho yabonaga ari byiza. Sandrine kandi ashinja Rosine ko mu gihe Zaina we yamukubitaga n'igihe bamwogoshaga yavugije induru cyane atabaza, ariko ko Rosine yahise azana agatambaro akamupfuka umunwa kugira ngo induru yari atangiye kuvuga zidasohoka. Ndetse n'igihe bumvise abantu batangiye gukomanga hanze, Rosine ari we wazanye ikanzu arayimwambika. Ibimenyetso kuri Kamanzi Kiza bita Cardinal nawe ahakana icyaha, avuga ko icyo yari ashinzwe ko ari uguseriva abantu bari muri salo, bivuze ko ari baregwa bandi bari imbere, ko nta kindi kintu yakoze. Nyamara mu gihe yabaserivaga yasanze Sandrine akubitwa ntiyagira icyo abikoraho, ugasanga nabwo izi mvugo ze ari ukubesha urukiko, kuko ntabwo bari guhita batekereza guhita bafata inkoni bataramenya icyari kibaye mu nzu. Kuba Kiza nubwo akomeza guhakana icyaha, yemera ko Sandrine yakubiswe na Zaina na Koni n'abandi bagore babiri, ubwo aba yanze kuvuga uwitwa Gisele na Rosine, kandi ko ari we bazaniye inkoni. Kiza niwe wazanye inkoni zakoreshejwe mu gukubita, we akemera gusa ko yazibakubise mu gihe yari ari gutabara, ariko ugasanga inkoni zose ziri kuri Sandrine wenyine. Kuba Kiza akomeza kuvuga ko ntacyo yari gukora
kuko nta ruhare yari abifitemo, nyamara akirengagiza ko yagombaga no gutabara cyangwa gutabariza Sandrine, ariko byose ntiyahisemo kubikora kubera ko yari afatanyije nabo uwo mugambi, cyane ko Sandrine anamushinja yuko mu gihe yakwitwaga yamwongoreye ati tuza ntawe uzi aho uherereye, ibyawe birarangira kandi turabikora ko twabiteguye, mubwira yuko aye yayabonye agomba gukora gahunda yose. Abazwa nabwo Cyiza mu bushinjacyaha yemeye ko yakubise uriya mukobwa wabaga yanze kuvuga Sandrine mu mazina ngo amukize, nyamara bikagaragara ko Sandrine ari we wakomeretse, ko Cyiza we avuga ko yaje kubatabara abakubita, ayo ugasanga mu gutabara ugasanga bitashoboka, mu gutabara inkoni zifashe umwe nizifate abandi bose. Kuba kandi Cyiza yemera ko ari we wagiye kugura ibikoresho mu kogosha byakoresheje mu kogosha Sandrine, ariko nabwo akanga kumutabariza kuko yari yasohoze hanze kandi yari yamaze kubona yuko Sandrine aho ari mu kaga. Ibi byose nibikwereka yuko ari umugambi bari bahuriyeho bose uko ari barindwi. Kuba kandi Zaina nawe ashinja Cyiza ko ari we wagiye kugura imakasi na Gillette kugira ngo bogoshe Sandrine bamumareho umusatsi wose, ndetse ko ari we mu gihe barangizaga kumwogosha ari we wagiye no kuzana inkoni bari bateguye. Kuba Giselle abazwa mu bugenzacyaha ashinja Kamanzi ko ari we wafataga amaguru ya Sandrine maze bakamukubita ndetse bakanamwogosha. Ibi bikanyurana n'ibyo Cyiza yavuze ko we aje gukiza gusa. Izi mvugo ze nazo zikagaragaza ko hari icyo bahisha ubutabera. Kuba Zaina nabo ashinja Koni na Cyiza ko ari bo bakubise Sandrine naho Giselle we yamwogoshe, ibi nabyo ugasanga arimo ukubesha ukuri kuko atavuga abandi icyo bakoze. Uwitwa Zaina nabo nawe agakomeza ashimangira yuko ababazwa imyenda ya Sandrine muri bo harimo uwitwa Cyiza. Muri PV de confrontation nabwo Sandrine ashinja Cyiza ko ari we wagiye kuzana inkoni zamukubise kandi ko yahise amwongorera ko yaceceka agatuza kuko ari bumwice ngo aye yayabonye, kandi ko narangiza ari bujye kumujugunya ntawe uzamenya irengero rye kuko n'ubu ngubu ntawe uzi aho aherereye. Akomeza kandi asobanura ko uwo ni Sandrine, akomeza asobanura ko Cyiza ari we wamufatiye amaboko inyuma mu gihe bamwogoshaga ndetse anamuryamisha hasi amukuramo ipantaro asigara yambaye ikariso. Ibi nabyo bikagaragaza ubugome bukabije Cyiza nk'umuntu mukuru muri aba bakobwa bari kumwe yagombaga byibura gufata iya mbere kubabuza, ariko bitewe n'umugambi bari bahuriyeho Cyiza ntiyagira icyo abikoraho. Ibimenyetso kuri Muhoza Koni nawe abazwa mu bugenzacyaha yahakanye icyaha ariko akemera ko yakubise Sandrine. Anasobanura uko Sandrine yageze iwabo mu masaa 10:30 bagatangira kumuhata ibibazo by'uko agenda basebya ababeshyera kugeza ubwo Kamanzi na Giselle batangiye kumukubita bamwangiza nk'uko twabisobanuye haruguru. Kuba nabwo ageze mu bushinjacyaha nabwo yasobanuye ko we na Cyiza binjiye mu nzu bakubitagura abantu bose n'ahantu hose ngo kuko bashakaga kubakiza, ariko ntasobanure neza icyari kibaye cyatumye atabara n'impamvu yari atabaye afite inkoni, kuko avuga ko we yatabaye ari kumwe na Cyiza. Byari kuba byoroshye yuko Cyiza afata umwe
na Koni agafata undi batarinze gukoresha inkoni, ugasanga ari ukubeshya. Kandi izo nkoni zikaba zarafashe umuntu umwe, nubwo bo bavuga ko bakubise abaregwa bose. Kuba Cyiza nabwo ashinja Koni ko binjiranye mu nzu buri wese akubitagura aho abonye hose, ariko bose ugasanga nta wakubiswe nk'uko Sandrine yakubiswe nk'uko twabiberetse kuri ayo mafoto, nabyo ugasanga ari ukubeshya inzego z'ubutabera kugira ngo ukuri kutagaragara. Kuba Zainabo nawe akomeza ashimangira ko ababazwa imyenda Sandrine yari yambaye na Koni yari arimo. Kuba Zainabo asobanura ko ashinja Koni na Cyiza ko yabasanze bakubita Sandrine naho Gisele ari kumwogosha, ariko ntakomeze gusobanura neza icyo Sandrine yakubitiraga n'impamvu bose bari bateraniye aho ngaho bamukubita. Ibimenyetso kuri Mutoni Hadija aba n'umuvandimwe wa Zaina, asobanura mu bugenzacyaha yahakanye icyaha, akavuga ko nta ruhare yigeze agira mu ikubitwa rya Sandrine, nyamara akavuga ko yahageze akicara hanze akarya, akinjira mu nzu asanga Sandrine bamwogoshe, ariko akanga kuvuga uwo mwogoshe uwo ari we n'uwamukubise uwo ari we. Bigatuma wakwibaza uti ukuntu umuntu yakwicara hanze akarya akamera, undi akubitwa ugasanga bitashoboka, keretse ari umugambi bari bahuje baremeranyweho. Kuba mu bisobanuro bye nabwo yemera, agasobanura ko abakubise Sandrine ariko ni Cyiza, Gisele na Zaina na Rosine. Abakubise Sandrine ariko ni Cyiza na Gisele, ko Zaina na Rosine bo bari bari gukamera byakorerwaga Sandrine nk'aho byo byari bishimishije. Agasoza avuga ko we na Zainabo bahageze byarangiye. Ibi nabyo nyakubahwa Presidente w'iburanisha n'inteko y'abacamanza ukibaza ukuntu umuntu yagera ahantu agasobanura ko ibintu byarangiye, akongera akavuga ukawongera ibyo ngibyo ukabihuza n'uko asobanura ibyari byabaye aho ngaho, ugasanga hari ukuri ahishe. Nimba atarahari se ko nimba aravuze yuko yahageze akicara hanze agasanga byarangiye, yagera ahandi nabwo agasobanura neza, ukibaza uko umuntu yavuga ko yagera ahantu ibintu byarangiye, akabihuza n'uko yongera akabisobanura neza, ugasanga ari ukubeshya, ahubwo byose byarakozwe ahari. Kuba nanone mu bisobanuro bye nabwo asobanura, avuga ko abakubise Sandrine ariko ni Cyiza na Gisele, ko Zaina bo bakameraga Sandrine nk'aho byari bishimishije. Agasobanura ko Zainabu bahageze byarangiye, aribyo twari dusobanuriye. Kibaza uburyo basobanura ibintu byose neza uko byagenze, ariko bakavuga nanone yuko bahageze byarangiye, ugasanga harimo ukubeshya. Ikindi nuko Sandrine abashinja yuko nako Gisele abashinja yuko uwitwa Hadija na Zainabo yababonye kuva kare akihagera. Bivuze yuko ibyo Hadija na Zainabo bavuze yuko batari bahari ari ukubeshya. Kandi nubwo adasobanura neza uruhare rwe, yemera ko Cyiza na Koni aribo bakubise Sandrine, kandi ko inkoni bamukubitishije ari Koni na Cyiza bazizanye, ndetse ko na Juliette ari Cyiza wagiye kuziza. Ibi ukabihuza nuko avuga ko atari ahari, kandi asobanura neza ibyakozwe byose, ukabona ko ari ukubeshya, adashaka kugaragaza uruhare rwe. Kuba kandi Hadija yemera ko ntacyo yakoze cyo gutabariza Sandrine,
akabeshya ko ari we wagiye gukingura urugi igihe inzego z'umutekano zari zihageze, nyamara Zainabu nawe akavuga ko nawe igihe bakomangaga ari we wagiye gukingura. Ibi nabyo ukaba wakwibaza ukuntu abantu babiri bagiye gukingura igipangu ugasanga nabwo ari ukubeshya inzego z'ubutabera, bahunga kugaragaza uruhare rwabo. Kuba nubwo Hadija akomeza guhakana icyaha ariko yemera ko Gisele aramushinja ko mu gihe ba Koni bakubitaga Sandrine nawe yafashe inkoni aramukubita ahantu hose. Kuba mu ibazwa rye Hadija yemeza ko ibintu byose byabaye byari umugambi wa Gisele na Zaina. Hadija akaba ari umuvandimwe wa Zaina, ariko ukibaza ukuntu umuvandimwe yamenya umugambi mubisha nk'uyu nguyu ntatange amakuru ngo ukumirwe, ndetse no ku munsi w'igikorwa yahagera ntabwo natabaze, ukabona yuko nawe bari bafatanyije uwo mugambi. Kuba mu mvugo za Hadija abazwa mu bushinjacyaha yagiye yivuguruza aho yavuze ko yageze mu rugo yicara hanze, nyuma akaza kugera mu rugo nabwo nyuma aza kuvuga ko yahitiye muri salo, ko yasanze bamaze gukubita Sandrine, akongera akavuga ko yasanze Koni na Cyiza bafite inkoni mu ntoki, ko Zaina yari afite mu ntoki telefone atazi icyo yayikoreshaga, mu gihe mbere yari yavuze ko Zaina na Rosine bakoreshaga telefone bakamera. Ibi bikerekana neza ko yari ahari Sandrine akubitwa kuko yagiye abisobanura. Kuba Zainabu avuga ko ababazwa nanone imyenda muri bo harimo na Hadija, byerekana yuko Hadija nawe yari arimo. Nubwo Hadija na Zainabu bavuga ko bageze kwa Zaina bavuye ku kazi, ariko Gisele abashinja ko yababonye kare kandi yuko nabo bafatanyije nabo gukubita Sandrine, nubwo bwobo babihakana. Sandrine nawe abashinja ko mu bamukubise nawe yari ahari. Ibimenyetso kuri Uwimana Zainabu nawe aregwa mu bugenzacyaha yemeye ko yagiye kwa Zaina agiye kurya. Zainabu akaba ari umuramukazi wabo wubatse ufite n'uruhinja, ukibaza ukuntu umuntu w'umubyeyi asiga uruhinja yiriwe ku kazi akajya kurya kwa Zaina azi ko yiriwe atabonye umwana we, nabwo ugasanga ko yari azi cyaberaga kwa Zaina, bari bafatanyije nubwo bagenzi be bagiye bagaragaza ko yari ahari. Ibi byo kuvuga ko yiriwe ku kazi aravuyeyo akajya kurya kwa Zaina nabwo usanga ari byo yashizemo kugira ngo abeshe inzego z'ubutabera, ntashake kugaragaza. Ibi byerekana yuko nawe yafatanyije nabo mu mugambi wose. Nubwo Hadija na Zainabu bavuga ko bageze kwa Zaina bavuye ku kazi, ariko Gisele nabwo hano abashinja yuko bageze mu rugo yababonye akigera mu rugo. Tusobanura imikorere y'icyaha twagaragaje yuko abaregwa bose babanje kugera mu rugo, Sandrine ari we wahageze nyuma y'abandi bose kuko yabanjije gukonfirma yuko azaboneka, bituma abandi bose babanza kuhagera mbere.